Murakaza cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo kugira ngo rusenyuke mugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo uje ubasha kubona inama mbagezaho zuba ku rukundo kugira ngo rusenyuke. Uyu munsi rero mfite amagambo arindwi acengera cyane mu matwi y'abakobwa iyo uyamubwiye mu by'ukuri avuze ibintu byinshi cyane kuri we. So niba ushaka kugira ngo uteteshe umukobwa wawe, niba ushaka kugira ngo umukobwa wakwiyumvemo umunsi ku wundi, koresha aya magambo uko ari arindwi. Ijambo rya nyuma ryo iyo umukobwa aryumvishije, ndakurahiye niho yumva yuko mu by'ukuri umukunda bimwe biri ku rwego rwo hejuru. Ijambo rya mbere rimucengera mu gutwi akagutekerezaho umunsi ku wundi ni iyo umubyiyuti kubana nawe, kukuvugisha, useka hamwe ni kimwe mu bintu binzanira umunezero umunsi ku wundi. Iyo ubyiye umukobwa iri jambo ni kimwe mu bintu bimuba mu bwonko, ni kimwe mu bintu abika cyane kuko bimwereka yuko umuhoza mu bitekerezo cyane. Kuba ibyo akora cyangwa se iyo muri kumwe bikuzanira umunezero ni kimwe mu bintu yifuza yuko yakora umunsi ku wundi kugira ngo abone yuko wishimye. Iyo ni ibanga rya mbere. Ijambo rya kabiri ahanga ukwiye gukoresha ni uko umubwira uti hari ikintu mbona kuri wowe mu by'ukuri gituma hururwa umunsi ku wundi. Iki kintu gerageza ukimubwire kuko nta kimenya ni kimwe mu bintu psychologiquement kizagenda kigaruka kenshi gashoboka. Urugero wamubwira uti imyambaro wambara cyangwa se parfait wisiga cyangwa se you know insokozo yawe, uburyo ugenda, you know, uburyo useka, ikintu icyo ari cyo cyose ubona yuko akora mu by'ukuri kikagukurura, ugomba kukimubwira kugira ngo yumve yuko ari special cyane mu buzima bwawe. Ikintu cya gatatu anga vuga ku kintu ashobora kuba arimo arakora muri iyi minsi kandi uzi neza yuko akunda, icyo kintu giha amanota meza, mubwire yuko mu by'ukuri you can wait kubona yuko icyo kintu agisoje, byaba ari nk'ishuri cyangwa se ari nka proje ari gukora runaka, mwereke yuko ashyigikiwe kandi umubwire uti ndi hano nanjye kugira ngo nguhe support mu nzira iyo ari yo yose waba wifuza. Iyo weretse umukobwa yuko wishimiye ikintu ashobora kuba ari gukora muri iyi minsi kandi umuhe support yacyo, ndakurahiye nta mukobwa n'umwe ushobora kugira ngo akuveho. Icyo ni ikindi kintu rero kiri très important ugomba gukoresha umunsi ku wundi mu gihe ushaka kugira ngo umukobwa amenye yuko akunzwe kandi ari mu maboko meza, akaba ari amaboko yawe. Ikindi kintu ahagaha, iyo utunguye umukobwa ukamufasha mu bintu bitandukanye ashobora kuba ari gukora, uyu mukobwa akaba atabigusabye ati ngwino umfashe, you know, ariko akabona yuko uje ukamubwira uti ndashaka kugira ngo umufashe kuko ndabona yuko ufite ibintu byinshi cyane, reka nanjye ngire contribution nkora muri iki kintu. Kuba uvuze iryo jambo ku mukobwa akaba ataje ngo asabe ati umfashe iki gira gute, you know, akenshi baba bari no saba serivisi kenshi, ariko mu gihe ubikoze mutunguye atabizi ni kimwe mu bintu bituma akwiyumvamo umunsi ku wundi, akabona ati iyo ndushye cyangwa se mfite ibintu byinshi mfite umuntu kabisa uri aho ngaho. Ikindi ahangaha wowe musore ukwiye gukora ni uko ugomba kumureba ukareba ibintu agukorera ni byinshi cyane bitandukanye, gerageza ugire muri wowe ijambo ryo kumubwira urakoze. So iyo umukobwa abona yuko akora ibintu byinshi cyane bitandukanye mukushaka kugira ngo agushimishe, mu by'ukuri abashaka kugira ngo umubwire uti thank you kuko wakoze iki n'iki, wakoze cyane kuba wakoze biriya na biriya, you know, ni byinshi cyane ashobora kuba yanakoze atanabikubwiye, ariko ukabona yuko yabikoze kugira ngo mu by'ukuri akunyure cyangwa se akunezeza. So gerageza wibuke kuba wamubwira thank you. Your thank you izagenda ibe mu bwonko bwe yumve yuko mu by'ukuri akunzwe cyangwa se yishimiwe mu gihe atanze serivisi iyo ari yo yose, kandi akabona yuko wayihaye hari icyo yamumariye. So ni ikintu kimushimisha cyane. Irindi jambo ahangaha ushobora kubwira umukobwa kandi rikamunyura cyane
n'igihe umubyiyutsi ndifuza ibitekerezo byawe. Ndashaka kugira ngo umbwire uko ubyumva. Ndashaka kugira ngo umbwire ese kiriya kintu twagikemura gute, you know? Ndashaka kugira ngo umbwire niki kitagenda kugira ngo gikosorwe. You know, mushobora kuba mwatonganye, haba hari ibintu byinshi cyane biri aho ngaho. Ibi bizereka umukobwa yuko mu by'ukuri uri umuntu umwumva mu gihe avuze ikintu icyo ari cyo cyose. So uri umuntu umutega ugutwi, kuri ubu ngubu akaba ariyo mpamvu ushaka kugira ngo aguhe ibitekerezo cyangwa se aguhe ide zitandukanye, kuko muri make hagati yanyu mwembi musa nkaho mutegana amatwi, you know, iyo muri kuganira. So kuri wowe ukaba ushaka kugira ngo nawe agire ibitekerezo azana muri icyo kibazo cyangwa se muri iyo proje yariyo yose ushaka kuba ufite, then ni ibintu bibanyura cyane. Yeah, so gerageza umubaze uko yiyumva, sura nezerewe muri uyu mubano, ese hari ibyo ubona bitagenda tubikosore. You know, utuntu nk'utwo ngutwo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko iyo ubikoresheje umukobwa mu by'ukuri abona yuko yaguye ahantu hashashe bitewe n'uko wamubajije utuntu nk'utwo ngutwo. Guys, abakobwa baroroshye cyane mu bintu ibyo ari byo byose wababaza, you know, ariko ifite aho biza gukora mu mutima. So icyo rero ni ikindi kintu cyiza cyane wakora mu kubaza ibibazo nk'ibyo ngibyo, kuko ushaka kugira ngo, you know, umusobanukirwe munsi ku munsi. Ikintu cya nyuma aha ngaha ukwiye kubwira umukobwa kugira ngo yumve yuko kabisa yujuje buri kintu cyose cyatumye umukunda, ni uko umubwira yuko ari umuhanga, you know. Umukobwa ijambo kuba umuhanga ni ikintu gisobanuye ibintu byinshi cyane mu mubano uwo ari wo wose ashobora kuba arimo, si byo? Iyo watuye iryo jambo ku mukobwa, yumva yuko ari special, yumva yuko koko ari umuhanga, yumva yuko koko wamuhisemo udakurikije ibintu byinshi cyane, kuko siyansi inabigaragaza neza yuko umukobwa ukurambaho cyane nuko ukoresha iri jambo ryo kuba ari umuhanga. So 84% ry'abakobwa iyo ubabwiye yuko ari abahanga ni ukuvuga yuko bakugumaho, ariko iyo utangiye kumubwira utaka ubwiza bwe cyane, umubwira yuko ufite amabere meza, ufite amaguru meza, ufite, you know, amenyo meza, useka neza, izo ni compliment nziza cyane zimuranga, you know, umubwira, kuko, you know, nta mukobwa n'umwe wibona yuko ari mubi. Icyo ni ikintu ugomba kumenya. Umukobwa ari we wese azi yuko ari igitangaza, azi yuko ari mwiza. Noneho bikongeraho iyi 84% ituma kwegukana, noneho akavuga ati ndamurambaho kuko akoresheje iri jambo. So mubwire ko ari umuhanga, mubwire yuko azi ubwenge, ni kimwe mu bintu mu by'ukuri biratuma akurambaho umunsi ku wundi, kandi urebe yuko ibintu bitaza gucamo neza. Nibyo bintu rero birindwi narimbafitiye byatuma umukobwa mu by'ukuri aguhitamo bitewe n'iryo jambo wakoresheje, kandi ryoroshye cyane ukabona yuko riguhaye rezulta nziza cyane. So ukoresha aya magambo rero urebe yuko hari aho ushobora kuva ukagera, cyangwa se urebe yuko urukundo rwanyu, you know, rukura umunsi ku wundi bitewe n'uko wakoresheje aya magambo. Niba ukunze iyi video uzi uburyo uraza kumufasha, mpereza thumbs up, you know. Ikindi ukore share, ikindi usigire igitekerezo cyawe aho ngaho muri comments uburyo wakiriye iyi video. Niba hari n'ibindi bintu ushobora kuba uzi wowe mukobwa cyangwa se wowe musore, ukaba uzi neza yuko iyo ukoresheje iryo jambo ricengera cyane mu mukobwa, wadusigira igitekerezo cyawe hasi muri comments. Ndabikunda cyane iyo ndi gusoma ibitekerezo byanyu, kandi nka making sure yuko mbasubiza umunsi. Yep. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.